TV. Yes, nongeye kubasuhuza abakunzi ba Mimi Nyawe TV, by'umwihariko wowe wakoze subscribe, like, views na share, inkunga ikomeye. Wowe utarayikora nkusaba kwigaya. Hano imbere ya kamera muri kumwe n'umukobwa mwiza ari we Mimi, ngira ngo mwayibonye amatako muri kuyareba, arasa neza mva mu shyukwe ari danger, umuntu ufite ya diki yiwe ya danger nyine, uzi gushinga ifi ku bushake nka Bruce Melody amamagare. Hey. Ha, ngira ngo mwayibonye rero, mushyuko umeze nabi umva. Njyewe noneho rero mbabwira, nkunda umuhungu undongora nkarangiza, umuhungu uzi ko azi gukubita amazi fresh, umuhungu uzi ko azi kurongora bya nyabyo nyine, akakizunguza nyine kwa kundi buno akarifatira mu kirere. Uwo nguwo niwe nkeneye nona, kubera ko umushyukwe mfite kuva kuri Noheli na n'ubu ngubu ntabwo urashira. Bakunzi ba Mimi Nyawe TV, ibintu bimeze nabi mwokabyarana. Ase ubwo mwagiye mureka kuba abana babi? Ese ubwo mwagiye mukunda bagenzi banyu? Mva ntagiye gupfa koko. Dore noneho inda imva yabaye full tank kubera amazi adaheruka kumenwa. Mwambabariye sha, mwambabariye koko. Bakunzi ba Mimi, mwambabariye mukama. Si ubwo mwamaye koko? Ubu ngume nshyukwe mpfe, umutwe warapfutse, umusatsi washizeho kubera umushyukwe. Ubu ngubu si ubwo mwagiye mujyana imuhe, uruhara rugiye kuza kubera umushyukwe. Bakunzi ba Mimi Nyawe, umva noneho rero umuntu ndi we ndamunyongera fresh, mbese umuntu uri bwirengagiza akazi akaza nkamukubitira bya nyabyo, mba ndamukubitira mpaguruke, umva mbese none ngira ngo mwayo noneho buraya mfite buranyica. Umva ndamuha neza ku buryo azagaruka muri comment avuga ati mbega umukobwa uryoshye, mbega umukobwa ku isi, mva uryoshye kurusha abandi bose. Mva ndaryoshye, mwitonde n'imyeyo narayiciye. Abakobwa batagira imyeyo bampamagare. Umva rero abantu bakwirataho ngo urumva ngo imyeyo ngo ibiki, umva nkubwire ngenzi gukurura imyeyo, kandi imyeyo miremire ntabwo iryoshye imboro. Ubundi imyeyo ingana nka gutya nitwukubita tukihagurutsa tukareba imbere, aho biri ujya gusasanura wagira ngo nta mashuka uri gukura kuri matera. Ubu urwana ni iki? Mva mujye mugira imyeyo y'abasirimu, pana bya bindi bakubuza mu muhanda ngo urongore byange, ujye winjiza imboro n'imyeyo igende. Si ibyo ngibyo ni ibiki? Umva utweyo turi special tumeze neza, tumeze utya nyine, urumva kubita fresh natwo tugahagarara tukaryoherwa. Umva mbese noneho se ejo bundi hari umutipe twari turi kumwe ndamusuhuje, yarambwiye ngo igitsina kirahumeka. Mwari muzi ko gihumeka? Umva abakobwa basigaye bazi ubwenge. Umukobwa utacyambara ikariso ndamusuhuje aho ari hose, mugenzi wanjye. Umva ugomba gufata umwanya ukakireka kigahumeka, kigatora ubuzima gatozi bwo hanze, we ukajya kugitanga kiri guhumura, ukagenda urekura amatako gutya, mva wumva ari fresh nyine, nta muntu ukuvangiye. Beka ndakwiyamye, nta mpamvu yo gusekera inyuma ya kamera, ndagusuhuje nawe rumva, ariko ntabwo wemerewe guseka ibintu ndi kukubwira, wasanga utaracimye akaba ariyo mpamvu uri guseka. Nyuma ya kamera ndagukurura ndebe ko uyifite. Bakunzi ba Mimi Nyawe, mva umugabo uri tayari, umugabo wanyweye kofu umushyuko ukamushibukana, ampamagare kuri ino nshuro. Mu kanya ndaba ndi kumwe na Beka, ababwira uko ameze, niba ashyushye niba yumye ntubimbaze. Ubu ngubu ntabwo nzi uko ameze kuko nibwo tukibonana, ntabwo turaganira. Araza kubabwira uko amerewe. Ndashaka umugabo uzi kunyaza cyane kurusha abandi, umugabo uzi kunyaza kurusha abandi. Nimero ni ya yindi, niba utanazi no gusoma ni 078 71 78 185. Abana bangana na kameramani wo kuri ND video, abo ngabo ntabwo tubakeneye ko bareba kino kiganiro. Dukeneye abantu bakuze guhera ku myaka 18 kuzamura. Jado ndagusuhuje muri ND video, bagukorere subscribe, like, views na share, baguteze imbere aho wazanye kobuja, ibintu byose mbese babikurikirane ruzungu, ubundi hashye. Umva muzi ibintu tugiye gukora muri no minsi mwebwe. Umva muri ND video barimo barigisha kurongora neza, mujye ho mukore subscribe, murebe video yose muyirangize, ubundi nimuryoherwa mukore na share. Ubwo rero kuri Mimi Nyawe TV ngiye kuva imbere ya kamera mpita nakira telefone imbwira ko igiye kugabanya umushyukwe. Ndagaruka mbabwira uko byagenze, ndagaruka mbabwira ko nahuye n'umutipe wakoze ibaba uzi kurongora fresh, inguni zose uko ari 7. akaba azigeramo bya nyabyo. Ndaza kubabwira uko byangendekeye. Bye bye, mwah. Call me wishu.